uko bimeze ugize ngo ariko bana ba nubwo wagiye abana abo tumeze neza mu rugo turarya amafiriti za mafyo nako mayoneze abana bo nta kibazo bafite na ibyo ngibyo byo nago nabibigisha ngaho nta kibazo kora akazi naribi ugize ngo bye Fabrice mwana wa karame papa wa ndabona waje mwana wanje bimeze bite oh shit ariko se kamubaza Umwana wanjye nicyo mukunda abanza ariko mama wawe ibi ngiye kukubwira n'uzabimubwira ugize ngo wa muhungu waje kugusura cya gihe bamwitanye bamwitanye Jesus is Lord katubire iyo mwana wanjye ngiye kukugira inama muri iki gihe abahungu hari utuntu urumva ariko hari ikintu ushaka kukubwira ugize ngo ukura zajya utangwa nawe nyine abahungu zajya ubaho udukisi tujye gusura Shabani ibi bigofero byawe shisiwe dore Shabani! Kamera jye we! Umva kivugiye hepfo! Ndabera sha! Kiri kuganira n'umwana! Uri kuganira n'ibikinawe! Oh shit! Hari ikintu gikuru? Reka mbanze mbaho! Tubaze nyine! N'aka kagabo n'utugofero! Sikogenda n'amafoke mu mufuka se mana ugize ngo ni wanjye nyine ukura amenyo asa ko muri kuramo kandi mujye mumenya ko nambwa zira bomba clap bomba clap Jesus is Lord ora abagabo bari kugwa wabanye Nata mwere umuseza kuhita urushyi rutuma umuntu asiga ugize ngo we Shabani